Ariko mushi, reka nkwibarize. Urumva rwa rworezo rwateye isi ngo rwita ku corona virusi? Njya nyumva, man, nyumva gutyo tu. Urwo rworezo. Urwo ndarwumva. Mu gitondo saa 12 nk'uko ikibika, naraye numvishe cya kiganiro cyiza ho mu gitondo, nimugoroba, cya kindi bita umureti. Ndacyumva. Ngo corona virusi ngo banduye ngo ibihumbi ibihumbi. Aho rwa rworezo rwa rubaho, ujya ubyemera wowe? Reka nkubwize ukuri, nshumi yawe, ntaza mbyemera neza neza, ntabwo. Nk'ubwo ibintu leta yihaye ntabwo ari byo, ngo twambare agapfukamunwa, tuba duhumeka wa mwuka. Mbere twahumekaga umwuka ugasohoka, tuzaba twinjiza wa mwuka mubi. Njye sinzambara bana. Ariko rero utarengagije amategeko ya leta, uba ugomba no gukambara, buriya aba ari byo. Ariko ukoze hasi unyibutsa gutera ibuye. Wamvaje agapfukamunwa, nari ngiye mu mujyi, hariya ntiwahambuka utakambaye. Ntabwo nabagutiza agapfukamunwa kanjye. Asa wakanyejeje. Ejo kugira ngo utize agapfukamunwa, sha, nagutiza umuti. Tete vide mandi zera, ariko man, uzi kuri foromo village wowe jimbi Wowe ubonye utangiye none se kunywa. Umuti ndayereka polisi, udafite masiki ntabwo waca mu mujyi. Sha, ariko buriya ni ukubeshya, man, kubeshya se utagenda? Aba bantu bose se hari ubwo bakambaye, man? Ariko urazi munsi, njyewe mbere yo kwica amategeko ya leta, njyewe nzabwiza ukuri umuyobozi, mubwire ko ibintu bakoze ntabwo ari byo, bagiye kutwicisha Ariko inzara. rero reka nkubwire. Niba ugiye kuyica, sha, ariko nsigaye mbona birirwa babapakira babajyana kubafunga kubera agapfukamunwa. Njyewe kuba nigirira ubwoba, ngiye kuzaza nkambara. Ugiye kuzajya ukambara, nawe mbereye idage. Sha, Njyewe urazi n'umuyobozi adusanze hano aka kanya, njye namubwiza ukuri. Ntacyo, mu kanya se ugiye kubabona bagiye kuza. Mushi, njyewe ndamubwiza ukuri, wallahi. Umubwiza ukuri. Ni ukuri kw'Imana. Ariko njyewe ndumva afite ubwoba ko bagiye kudufunga tu. Nimba ufite ubwoba, kambare cyangwa ujye kukagura. Ntabwo none ntabwo nakambara none. Kandi nanabigura ko ntako ufite nawe. Ntako mfite. Gituza shaho. Aka ni agakisi. Byiza ko baje nahita nkambara, wowe bagagutwara Rero nkasigara. Mva imbere. Ntabwo mva aha ngaha. Ntabwo nibaza impamvu na n'iyi saha ya none ntibona abantu batambara udupfukamunwa. Ndebera nk'abo babiri. None se ubundi kubera iki abantu, ubundi abantu bigeze iki? Ubundi muratubaza iki? Mwebwe se mwigize iki? Mwebwe mwigize iki? Kugeza ahantu mwicara ku muhanda nta ni na metero mwashyizemo, nta dupfukamunwa mwambaye. Ahubwo se twicaye ku rubibi rw'umurima wawe? Ahubwo se ujya wumva amakuru? Yumva cyane. Abantu banduye umunsi w'ejo warabumvise? Warabumvishe, ariko ibyo bintu ntabwo bibaho. Ni ukuvuga ngo ni bangahe niba warabumvise? Ujya wumva amakuru? Reka nkubwire, wa muyobozi, niba uri umuyobozi, niba uri n'ikiraro, ntabwo tubizi. Numvishije ko handuye abantu 1100. Uri gushidikanya. Ni ukuvuga ngo urashidikanya, ntabwo uzi umubare wabo, uri kumva? Noneho wowe wabyumvishije ngaho ngo so muvange kutari kuvuga wowe ngo umbwire. Njye aba bayobozi numiwe ntizo ndagirana. Ariko muyobozi, abo barwayi wirirwa utubwira, warabavuje, warabagemuriye, wabagize? Umva nkubwize ukuri. Namwe mwemera kiriya cyorezo ngo cyitwa ngo corona Ahubwo virusi? se ntabwo urabona umuturanyi wawe cyangwa se uwundi muntu ku ruhande? Iriya ni indwara y'abasaza n'abakecuru n'ababosi. Njye ndenga igihugu, njye kurangurura mu bihugu. Ibyo ngibyo bikura he? Yaka iki cyorezo ntabwo tureba muri kizagera mu karitsiye gihugu. hano. Ufite amategeko yawe ugenderaho. Wowe utegeka nande? Ugutegeka ni intege. Wese yakirwara. Umva, buri muntu wese yakandura, uri kumva? Muba mugomba guhana intera hagati yanyu metero cyangwa se metero na santimetero, yenda se Noneho 60. Noneho ntayo twashyizemo, mujye kutureka. Iyi saha ya none tugiye guhamagara polisi, nizo zigiye kubakura hano. Kandi ikimenyimenyi, mugomba gusobanura impamvu mutashyize intera hagati yanyu, mutambaye n'udupfukamunwa. Ariko bwana muyobozi, numvise ikibazo cya polisi, ariko njye mfite umuti. Ufite umuti? Ufite umuti? Njye mfite umuti. Noneho ni ukuvuga ngo ndashaka ko uwo muti uwambara ku munwa. Ku munwa? Ubwo se ari wowe, njye nawugushyira ku munwa ukawambara? None se kubera iki utambara agapfukamunwa? Ntako nakambara. Umuti ni agapfukamunwa. Simvuze ko ushaka ko nshyira umuti Umuti ku munwa hano, n'agapfukamunwa ku munwa. bihuriye he? Reka nze nkwereke. Niko sha. Dore ngaka Wowe kubera iki? agapfukamunwa, wakabonye? Ariko wacecetse tukumva abayobozi. Njyewe kiriya Aho cyorezo niba ushaka kumva vumve wana, niba ushaka mu kumva. gitondo numvise ngo harwaye abarwayi 80. Polisi, aba bana ntabwo bakumva. Oya, kiriya cyorezo umva turagitinya. Tugomba kubahamagarira polisi. Kiriya cyorezo. Ni ukuvuga ngo ni uguhamagara polisi. Ahubwo se sha, amazina yawe ni witwa nde? Ngo polisi. Witwa Polisi nde? nyine. Kuri polisi. Polisi nishaka Mugomba guhamagara. kujya kuri polisi. Jewe ntabwo mwantwara, nta nubwo yanantwara. Bayobozi, mumwiyorere. Ariko ubundi baba bafata ko nduzi bashaka kwiba. Bayobozi, ugire ndaza iki cyorezo nzayirinda, mwambabariye ko nazongera nzaza nyirinda, ni ukuri kw'Imana. Harya witwa nde? Nitwa Mugisha. Yarinde? Twishimire, mwambabariye kweli. Kugira ngo nkurekure, umbwire ukuntu wakwirinda korona. Nabanza Rwose bivuge. Mumbabarire, mbanje kubiseguraho, ibyo navuze mbere ntabwo ari byo, ngo kiriya cyorezo ngo cyandura abasaza n'abakecuru, wapi, nshobora kucyanduza nkagenda nkacyanduza. Umuntu uwo ari we wese yacyandura bitewe n'uko atagize ute, atambaye agapfukamunwa, atashyize hagati yiwe n'undi n'intera, uri kumva? Ni ukuvuga ati aka kanya mutinde kure ahita ngura agapfukamunwa kwa murokore. Icya kabiri, njye ndi n'umunyeshuri, cya mbere. Umunyeshuri. Abanyeshuri bose Ubundi ndababwira ukuntu ujya ukaraba bakira iki intoki. cyorezo. Guhera ubu ndazikaraba, ubundi sinazikarabaga.